ku wa mbere w'iki cyumweru Minisiteri y'Umutekano mu gihugu mu Rwanda yasohoye amabwiriza ya Minisitiri yerekeye imbunda zidahitana abantu n'ibikoresho byazo, ibyo bita accessoires. Ni amabwiriza akubiyemo ibisabwa kugira ngo umuntu yemererwe gutunga mwene iyi mbunda, aho asaba uruhushya, inzego zemerewe gutanga urwo ruhushya, ibisabwa kugira ngo umuntu yemererwe gucuruza izo mbunda cyangwa kuzimurika mu imurikagurisha n'ibindi. Imbunda zidahitana abantu ni izihe mu by'ukuri? Bazita non-lethal guns. Imbunda itica cyangwa se imbunda itica burundu ni ubwoko bw'imbunda bugenewe guhagarika cyangwa se gukumira uwirasa idateje urupfu cyangwa se gukomereka bikabije. Izi mbunda zikoreshwa mu bihe gukoresha imbunda zica bidakwiye cyangwa se bidakenewe hagamijwe kugabanya impfu no kwangirika kw'ibintu. Mu kwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2018 nibwo Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda umutwe w'abadepite yatoye itegeko ryerekeye intwaro, aho ryemerera abantu kuba bakora ubucuruzi bw'intwaro mu iduka mu Rwanda ndetse bakanazitunga. Ni itegeko rifite ingingo 74 zisobanura neza uburyo umuntu ashobora gukora ubucuruzi bw'intwaro, uburyo umuntu ashobora gusaba gutunga imbunda, ibyo barebaho kugira ngo wemererwe gutunga intwaro n'ibindi. Kuri uyu wa mbere rero bwo hasohotse amabwiriza ya Minisitiri agenga ibyo gutunga imbunda zitica abantu. Reka tuvuge kuri aya mabwiriza. Ninde wemerewe gutunga imbunda mu Rwanda? Bisaba iki ngo umuntu yemererwe kuzitunga, kuzicuruza cyangwa se kuzimurika? Tubahaye ikaze. Igereranya rihuye neza neza n'ukuri. Ibaruramari cyangwa se accounting mu bucuruzi rimeze neza neza nk'amaraso mu mubiri. Tekereza ubaye ucuruza ariko udashobora kumenya ibyinjiye, ibyasohotse, imyenda ufite, imitungo yawe cyangwa se igishoro kiri mu bucuruzi bwawe. Ubucuruzi bwawe ntaho bwaba bugana. Tekereza ubaye warize ibaruramari ariko ukaba utazi uko akazi gakorwa muri iyi si y'ubucuruzi n'ikoranabuhanga. Tekereza ubaye ukora akazi k'ibaruramari ariko ukaba utazi kubara, gutegura no kumenyekanisha imisoro. Ngiyi impamvu ikigo Zavira Business Group Limited cyafashe icyemezo cyo gushyiraho Zavira Practical Training Center, ikigo gitanga amahugurwa ku babaruramari kubirebana n'ubumenyi bukenewe mu kazi. Iki kigo cyahisemo amasomo 3 y'ingenzi akenewe cyane ku mu accountant aba ariyo kibandaho mu guhugura. Irya mbere, Applied Business Accounting. Ubu ni ubumenyi bw'ingenzi bukenewe ku mubaruramari uri mu kazi. Irya kabiri, ubumenyi ku misoro y'u Rwanda, uko bayibara, uko bayitegura n'uko bayimenyekanisha. Irya gatatu, ikoranabuhanga rikoreshwa muri accounting. Bafite uburenganzira bwo guhugura no kugurisha gahunda ya mudasobwa ikoreshwa mu ibaruramari yitwa QuickBooks. Iyi ngiyi ifasha mu gukora neza no kwihutisha akazi kawe k'ibaruramari. Aya niyo masomo 3 y'ingenzi atangwa na Zavira Practical Training Center. Ikigo gifite umu accountant ufite ubumenyi gishatse cyatuza kubera ko imari yacyo ibiri mu maboko meza. Amahugurwa muri Zavira Practical Training Center atangwa mu gihe cy'ukwezi kumwe kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu. Hari amahugurwa atangira kuva saa 3 za mu gitondo kugera saa 6, ikindi cyiciro cy'amahugurwa kigahera saa 7 kugera saa 10, ikindi kigahera saa 11 kugera saa 2 z'ijoro. Wahitamo amasaha akunogeye. Aya mahugurwa uhabwa na Zavira Business Group binyuze muri Zavira Practical Training Center. Ni nko kuguha ubunararibonye mu kazi. Ngiyi mpamvu ukwiye guhamagara cyangwa ukandika ubutumwa bugufi kuri 07 88 22 12 31 cyangwa ukandika email kuri info@zavirabusinessgroup.com. Ushobora no gusura urubuga rwa internet wa@zavirabusinessgroup.com cyangwa ugasura imbuga nkoranyambaga za Zavira Business Group Limited arizo Facebook, Instagram, TikTok, X yahoze ari Twitter na LinkedIn. Ushobora no kugera aho bakorera i Remera ku Gisimenti muri Ikaze House mu igorofa rya 3 mu muryango nimero 22. Intwaro zidahitana abantu zagenewe guhagarika cyangwa guca intege by'igihe gito uwo zigamije kurasa aho kumukomeretsa bikabije cyangwa kumwica. Intego nyamukuru yazo ni ukugabanya ibyago byo gutera impfu cyangwa se ubumuga bw'igihe kirekire ugereranije n'imbunda zisanzwe. Imbunda zidahitana abantu zikoresha ikoranabuhanga ritandukanye, harimo nk'amasasu ari mu dufuka twuzuye ibintu bibabaza ariko bidakomeretsa cyangwa se ngo byice. Harimo kandi amasasu y'udupira twa kauchu ateza ububabare no gukomereka mu buryo butiyica,
Izi mbunda kandi zikabamo izirasa ibinyabutabire bibabaza cyangwa se biryana mu maso nk'umwotsi uryana mu maso umwe bakoresha mu myigaragambyo. Ibinyabutabire biteza kubabara by'igihe gito ariko ntibyice. Hakabamo n'izikubitisha amashanyarazi atuma umuntu acika intege, akaba yakwikubita hasi, akaba yanata ubwenge ariko ntapfe. Harimo kandi n'ibikoresho by'amajwi ibyitwa acoustic weapons bisohora amajwi akanganye cyane kandi atesha umutwe ku buryo umuntu yahita areka ibyo ashaka ko adakora. Izi mbunda zidahitana abantu zikoreshwa cyane n'inzego z'umutekano no mu gisirikare mu bihe nko gucunga no kugenzura imbaga, guhosha imvururu cyangwa se imyigaragambyo no kubohora ingwate. Zikoreshwa kandi n'abaturage basanzwe mu rwego rwo kwirwanaho. Iyi ngingo ya nyuma yo gukoreshwa n'abaturage mu buryo bwo kwirwanaho iri mu zo Minisiteri y'Umutekano yashingiyeho isohora amabwiriza. Intego y'aya mabwiriza ni ukugenzura itumizwa mu mahanga, kubika, gutunga, kohereza mu mahanga, gucuruza, guhererekanya, gutizanya, kwinjiza, gutambutsa no gukoresha imbunda zidahitana abantu n'ibikoresho byazo. Igikoresho cy'imbunda idahitana abantu cyangwa se accessoire nk'uko bivugwa muri aya mabwiriza bisobanura amasasu yuzuye cyangwa se ibice byayo birimo ibifuniko cyangwa ibipfundikizo by'amasasu cyangwa ibyitwa ibitoryi, ifu iturika cyangwa se umumara bw'isasu, amasasu cyangwa se imyambi bishobora gukoreshwa mu mbunda idahitana abantu n'ibindi. Ibi nibyo bikoresho byo muri izi mbunda bivugwa nabyo umuntu ashobora gucuruza cyangwa se gutunga ariko abifitiye uburenganzira. Aya mabwiriza avuga ko mu Rwanda imbunda idahitana abantu n'ibikoresho byayo bikoreshwa gusa ku mpamvu zirimo guhagarika cyangwa se guhitana inyamaswa zaba izo mu rugo cyangwa se iz'ishyamba, kuzerekana nk'ibikoresho mu imurika, kuzikoresha mu mikino cyangwa se amarushanwa y'imyidagaduro ndetse n'izindi gahunda zose zemejwe n'urwego rubifitiye ububasha. Urwego rufite ububasha bwo gutanga uruhushya rwo gutumiza mu mahanga, kohereza mu mahanga, gucuruza, kwinjiza cyangwa gutambutsa imbunda idahitana abantu n'ibikoresho byayo ni Minisitiri. Urwego rufite ububasha bwo gutanga uruhushya rwo gutunga, gukoresha, guhererekanya cyangwa se gutiza imbunda idahitana abantu ni umuyobozi mukuru wa polisi. Dore ibisabwa mu gusaba uruhushya rwo gutunga cyangwa se gucuruza mwene izi mbunda. Umuntu wifuza gutumiza mu mahanga, kubika, gutunga, kohereza mu mahanga, gucuruza, guhererekanya, gutizanya, kwinjiza, gutambutsa cyangwa se gukoresha imbunda idahitana abantu n'ibikoresho byayo asaba uruhushya mu nyandiko yandikirwa urwego rubifitiye ububasha kandi agatanga ibi bikurikira: ibaruwa isaba uruhushya igaragaza ubwoko bw'uruhushya rusabwa, kopi y'impapuro ziyandikisha ry'ubucuruzi mu gihugu cy'usaba, kopi y'indangamuntu cyangwa se pasiporo y'usaba igaragaza ko afite nibura imyaka 21 y'amavuko mu gihe usaba ari umuntu ku giti cye, icyemezo cy'ubuzima bwiza bwo mu mutwe cyatanzwe n'umuganga wemewe kigaragaza ko afite ubuzima bwo mu mutwe busanzwe, inyandiko igaragaza ubwoko n'umubare w'imbunda zidahitana abantu n'ibikoresho byazo umuntu asaba, icyemezo cy'uko hari aho kubika neza iyo mbunda cyatanzwe n'urwego rubifitiye ububasha cyangwa se uhagarariye urwo rwego, umwirondoro w'umukozi uzi gukoresha imbunda zidahitana abantu n'icyemezo cy'uko nta byaha umuntu akurikiranyweho mu gihugu abarizwamo bakita police clearance. Hasabwa kandi kopi y'icyemezo cy'uko usaba yasoje kwishyura imisoro. Uru ruhushya rutangwa mu minsi 30 uhereye ku munsi urwego rubifitiye ububasha rwakiriye ubwo busabe. Uruhushya ruba rugomba kugaragaza amakuru akurikira: itariki naho rutangiwe, igihe ruzamara rufite agaciro, igihugu iyo mbunda iturukamo cyangwa se izoherezwamo, uwagenewe imbunda n'ibikoresho byayo, ubwoko n'umubare w'imbunda zidahitana abantu n'ibikoresho byazo, aho bizabikwa, nimero ndangamwihariko y'imbunda cyangwa nimero de série nibiboneka, n'amakuru yerekeye uruganda rwakoze iyo mbunda. Umuntu asabwa gutanga raporo ya buri kwezi buri gihe ku rwego rubifitiye ububasha, akerekana ikoreshwa ry'imbunda idahitana abantu n'ibikoresho byayo. Uyu muntu kandi asabwa gutanga raporo ako kanya kuri station ya police iri hafi igihe habaye impinduka cyangwa se ikindi kibazo gikomeye gitewe n'iyo mbunda. Uyu muntu anasabwa kumenyesha polisi y'u Rwanda buri gihe amakuru ajyanye n'imbunda zidahitana abantu n'ibikoresho byazo byatumijwe mu mahanga, byacurujwe cyangwa se byimuwe kugira ngo bihabwe inyandiko n'ibaruramibare. Polisi y'u Rwanda niyo igena amakuru yose akenewe atangwa mu itangwa rya raporo. Kubirebana no kwandika imbunda zidahitana abantu n'ibikoresho byazo, polisi y'u Rwanda ibika kandi ikabungabunga inyandiko zose zijyanye n'imbunda zidahitana abantu n'ibikoresho byazo. Imbunda zidahitana abantu n'ibikoresho byazo bishaje cyangwa se bitagikora bishyirwa mu bubiko bwihariye no mu gitabo byandikwamo mbere y'uko bisenywa.
urwego rubifitiye ububasha nibwo rugena uburyo n'aho ibyo bikoresho bizajya bisenyerwa. Uwahawe uruhushya niwe wishyura ikiguzi cyo gusenya imbunda n'ibikoresho byazo. Nawe hari abantu mwiganye mwize bimwe mu gihe kimwe, ariko uyu munsi bakaba barabaye abakire ku rwego nawe baguhemba. Ibyo bishobora kuguhamiriza ko nyuma y'aya mashuri twiga hari andi mashuri atanga ubumenyi buhita bubyara amafaranga n'ubunyamwuga buhagije. Ibi byose mvuze bihise bituma ntekereza Green Stars, ikigo gikora ubushakashatsi mu gihugu ndetse no hanze, kikaba gikora ibikorwa byo kurwanya ihindagurika ry'ikirere. Ni ikigo gikora ibikorwa byo kuzamura imibereho myiza y'abantu binyuze mu gutanga amasomo ku gukora ubushakashatsi, data collection, gusesengura ibyavuye mu bushakashatsi, data analysis and report writing, gucunga no gukurikirana imishinga, project management, monitoring and evaluation. By'umwihariko batanga amasomo y'ikoranabuhanga rigezweho mu bushakashatsi n'ibarurishamibare nk'iryitwa R, Stata, Python, Survey CTO, NVivo, MaxQDA n'andi menshi. Hari abarenga 60 bigishijwe na Green Stars mu cyiciro cyatangiye ku itariki ya mbere y'ukwa gatandatu mu 2024 kugera ku ya mbere y'ukwa 12 muri uwo mwaka. Aba ubu bari mu kazi. Kuva ku itariki ya 26 y'ukwezi kwa mbere muri uyu mwaka wa 2025 hari ikindi cyiciro kirimo kwiga. Icyiciro cya gatatu kizatangira ku itariki ya 2 y'ukwezi kwa 8 muri uyu mwaka. Kwiyandikisha bizatangira ku itariki ya 9 y'ukwa gatandatu bigeze ku ya 9 y'ukwa 7 muri uyu mwaka. Ushobora no kunyura ku rubuga rwa Job in Rwanda mu kwiyandikisha. Ni amasomo atangwa imbona nkubone, agatangwa ku wa gatandatu no ku cyumweru guhera saa 3 za mu gitondo kugera saa 8 z'amanywa, usibye ku wa gatandatu w'umuganda aho atangira saa 8 kugera saa 12 z'umugoroba. Aya masomo atangirwa ahantu hatatu mu gihugu kugira ngo hatazagira ubura amahirwe. Kuba Kigali ni muri Classic Hotel ku Kicukiro Sonatube. I Musanze ni mu cyumba cy'amahugurwa cy'ibitaro bya Ruhengeri ndetse ni Huye. Kwiyandikisha bikorwa unyuze kuri iyi link. Hamagara cyangwa wandika ubutumwa kuri 07 88 46 55 61 cyangwa 07 88 37 58 82 bagusobanurire. Ushobora no kwandika email kuri business@greenstars.hub.com cyangwa ugasura urubuga rwa internet wa3.greenstarshub.com ndetse n'urubuga rwa YouTube Green Stars Hub. Muri ubu buzima ukeneye ubumenyi kugira ngo ugire umwuga uzakubeshaho. Mu yandi magambo, ukeneye Green Stars. Imbunda zidahitana abantu n'ibikoresho byazo biba bigomba kubikwa ahantu yizewe kandi hakurikiranwa neza kandi bitandukanijwe n'ibindi bikoresho. Nko mu gihe izo mbunda ari zo gucuruza cyangwa se kumurika, umukozi ushinzwe kubika izi mbunda aba agomba kuba afite ubushobozi n'ubumenyi buhagije bukenewe mu kubika no gucunga izi mbunda. Itsinda rigizwe n'abahagarariye Minisiteri ishinzwe Polisi y'u Rwanda hamwe na Polisi y'u Rwanda bakora igenzura ry'imbunda zidahitana abantu, ibikoresho byazo n'aho bibitswe buri gihe nibura rimwe mu mezi 6 cyangwa se igihe cyose bibaye ngombwa. Hari impamvu zishobora gutuma uruhushya rwo gutunga imbunda zidahitana abantu ruhagarikwa. Izo mpamvu zirimo nk'igihe usaba yatanze amakuru atariyo, akagira ibyo ahisha cyangwa se agatanga ibyangombwa by'ibihimbano, ndetse n'igihe umuntu atubahirije ibisabwa n'aya mabwiriza. Hari impamvu zishobora gutuma uruhushya rukurwaho burundu. Ni nk'igihe urwo ruhushya ruhagaritswe inshuro 2 ndetse n'igihe urwego rubifitiye ububasha rwemeje ko ku mpamvu z'umutekano uruhushya rugomba gukurwaho burundu. Urwego rubifitiye ububasha rushobora guhagarika uruhushya igihe kitarenze amezi 6 cyangwa se rugakuraho burundu urwo ruhushya. Urwego rubifitiye ububasha rwandikira umuntu rukamumenyesha impamvu n'igihe uruhushya ruhagarikiwe cyangwa se impamvu uruhushya rukuweho burundu. Mu gihe uruhushya ruhagaritswe cyangwa se rugakurwaho burundu, imbunda zidahitana abantu n'ibikoresho byazo bifatirwa na Polisi y'u Rwanda. Umuntu wese wari utunze cyangwa se akoresha imbunda idahitana abantu n'ibikoresho byazo mbere y'isinywa ry'aya mabwiriza agomba kuba yabishyize mu buryo buhuye n'aya mabwiriza mu gihe cy'amezi 6 uhereye ku munsi Minisitiri asinyeho aya mabwiriza. Ubundi mu Rwanda hasanzweho itegeko nimero 56/2018 ryo ku itariki ya 13 y'ukwa 8 mu 2018 ryerekeye intwaro. Ingingo ya 3 y'iri tegeko ivuga ko mu Rwanda gutunga imbunda ku buryo ubwo ari bwo bwose uretse izigenewe ingabo z'u Rwanda, Polisi y'u Rwanda n'izindi nzego zibyemererwa n'amategeko bigomba uruhushya rwanditswe rutangwa n'ubuyobozi bukuru bwa Polisi y'u Rwanda. Kugendana imbunda uretse izigenewe ingabo z'u Rwanda, Polisi y'u Rwanda n'izindi nzego zibyemererwa n'amategeko
bitangirwa uruhushya rwanditswe rutangwa n'ubuyobozi bukuru bwa polisi y'u Rwanda. Iri tegeko kandi rivuga ko uruhushya rwo gutunga no kugendana imbunda, amasasu n'ibindi bijyana nabyo rwishyurwa buri mwaka amafaranga agenwa n'iteka rya perezida. Rinavuga ko polisi y'u Rwanda ifite uburenganzira bwo kwambura by'agateganyo cyangwa se burundu umuntu wari ufite uruhushya rwo gutunga no kugendana imbunda n'amasasu yazo iyo bikoreshejwe mu buryo butemewe n'amategeko cyangwa se mu buryo bushobora guhungabanya umutekano rusange. Ubuyobozi bwa polisi y'u Rwanda butanga uruhushya rwo gutunga no kwakira imbunda, amasasu n'ibindi bijyana nabyo. Ubuyobozi bwa polisi y'u Rwanda bugomba kubanza kumenya niba usaba uruhushya rwo kwakira imbunda, amasasu n'ibindi bijyana nabyo yujuje ibyangombwa biteganywa n'iri tegeko. Uruhushya rwo gutunga no kugendana imbunda ruhabwa umuntu wasinyanye amasezerano na polisi y'u Rwanda yemeza ko aramutse ahawe imbunda, amasasu yazo n'ibindi bijyana nabyo atazabikoresha mu buryo bunyuranije n'amategeko. Ruhabwa kandi abagenzi bafite icyemezo cya leta y'igihugu cyabo cy'uko imbunda, amasasu n'ibindi bijyana nabyo bigenewe gukoreshwa nabo ubwabo gusa. Ruhabwa kandi ibigo by'abikorera bishinzwe gucunga umutekano. Kugira ngo umuntu yemererwe gutunga cyangwa se kugendana imbunda mu Rwanda, agomba kwandikira ubuyobozi bwa polisi y'u Rwanda agaragaza impamvu asaba gutunga imbunda. Agomba kuba ari inyangamugayo, agomba kuba afite nibura imyaka 21 y'amavuko, agomba kuba afite icyemezo cya muganga wemewe na leta cy'uko atarwara indwara zo mu mutwe, agomba kuba afite icyemezo cy'uko azi gukoresha imbunda gitangwa na polisi y'u Rwanda, agomba kuba atarakatiwe burundu igihano cy'igifungo kingana cyangwa se kirengeje amezi 6, agomba kugaragaza icyemezo cyo gutunga no kugendana imbunda cyemewe n'amategeko ku munyamahanga wagihawe. Icyakora ubuyobozi bwa polisi y'u Rwanda bushobora gutanga uruhushya rwo gutunga cyangwa kugendana imbunda. Umubare w'amasasu yemererwa umugenzi ufite uruhushya rwo gukoresha cyangwa se kunyuza imbunda mu Rwanda ugenwa n'iteka rya perezida. Hanyuma ku birebana no kuzicuruza no kuzimurika, ucuruza intwaro ntashobora gushyira ahagaragara mu iduka rye intwaro irenze imwe kuri buri bwoko bw'intwaro acuruza. Izindi ntwaro ziguma mu bubiko rusange aho ziteranyirizwa mbere yo gushyikirizwa umuguzi. Iteka rya perezida rigena ibyerekeye ubucuruzi bw'intwaro mu Rwanda. Nta na rimwe umucuruzi ashobora gutanga umubare w'intwaro uri hasi cyangwa hejuru y'uwanditse ku ruhushya rwe. Hari intwaro zitemerewe gutungwa n'abasivile mu Rwanda. Nta musivile wemerewe gutunga intwaro zigenewe inzego z'umutekano za leta. Iteka rya perezida rigena intwaro zemerewe gutungwa n'abasivile. Umuntu wese utunze imbunda, amasasu n'ibindi bijyana nabyo ntashobora kubigendana atitwaje uruhushya rubimwemerera. Iyo hari impamvu zibiteye, Minisitiri ufite polisi y'u Rwanda mu nshingano agena uturere intwaro zibujijwe kunyuzwamo, gutungirwamo, gucuruzwamo cyangwa se kugendanwamo.